Jungle. Wise Boys. Na, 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 na. Yeah. Imana izabane namwe muri uru rugendo mwiyemeje natwe tubari inyuma. Ndi inyambo y'igitare. Ariko rero uyu mukarago hari ndawukuramo. Sinakubwiye ngo ibyo bintu bikuramo. Ndi kugira nka wibagirwa nyumvira. Nta gakaramu, ariko uyu ndawukuramo, ndawutabuka. Ugize ngo iki? Ese wabifashe? Wanda we nyama. Nyumvira karacitse. Ugize ngo iki? Yawe, aha ngaha turagaragara nanone. Sinakubwiye ngo ibyo bintu ntubishyiremo. Yewe, uyu mukarago ndawutaruka. No se ngewe. Ariko noneho niyo yayo turi kumutegura. Turuka mu rugo twambaye. Ntago bari budukire. Mbese umuntu tugiye kuvugira uramuzi? Reka da. Si wa mugore wadukomaguye se? Ajya ku mukarago wa kabiri mu mahamba twanditse iki? Dore imikarago ibiri ya mbere yagiye. None se siyo najyanye muri tuwarete? Ndavuga iki se kandi imikarago ibiri ya mbere ubona wayikuye? Nyandika dundadunda cyane nkingira nibutse ukuntu nahanutse muri voka nkavunika umugongo ndi umunyagabo nyara mu gicuma. Kitunaniro ubona twarangije kwambara. Yeee, nkakunda ukuntu vitamine unyakira. Yeee, kadunda tabara bikurikiraho ndabyibagiwe. Ugize ngo iki? Ubundi aba ngaba ninde wabashatse? Ubundi byishwe n'uwo bazanye. Zingegera gusa. Kamba kamba. Basi muduhe ibiryo gusa. Yesu! Ziracyarara. Ubabaho iki? Urimo uravugisha ukuri? Ubwashize ni wa mugore wadukomaguye. Ariko noneho ubwo twakoze umwitozo nta kibazo. Utatangira kuzana bya bintu byawe byo kuvugira muri mikoro. Kuvugira muri mikoro se nayifunguriye iki? Nene ifunguriye iki? Wowe se uzana bya bintu byo mu bwiherero, wajya kwivugira inko ukazana ibintu byo mu bwiherero. Mu bwiherero se, mu bwiherero nyine. Uyu munsi ahubwo ninjira gukoma, ko ndi ku mwitozo ukaze se. Kigira vuba tugende rero twakerewe. Sheri, umugabo wa mbere twatandukanye kubera kuzana abatahira badashoboye. Nawe niba wazanye abatahira badashoboye turahita dushwana. Sheri, wowe humura urabyirebera. Byabo nazanye noneho. Nabaye umwitozo mpuzamahanga. Ndaba mbibona. Mutuze tuganire. Na mbese rero umuvumba mpuzamahanga yagarutse. Yesu we! Tubari inyuma. Umusore mwiza n'umukobwa mwiza. Amba, uyu mugeni se shaka atangiye kumanika akaguru. Ugize ngo iki? Abambazi botu ntabwo ari ubwa mbere ibi bigabo sinzi tu ibi birabishe tu. Yesu we! Aba nibo ugaruye se? Sheri, urabazi se? Sheri, bano batahira ndabazi. Ubushize nibo banyiciye. Humura wowe, aho ngaba ndabazi narabitoreje. Bitoreje ku rwego mpuzamahanga. Wembe sire w'umuvumo. Akaribeshe kakari bukopfora. Akiri inkoni uhita ugakocora nawe. Ugize ngo iki? Icyo kunywa hafi aho ngaho. Watwereye se wandashyiriwe? Oya rwose ubushize bariya nibo babwishe. Dore ubaje nuriya mutsinzi wa Sidi yabikubwiye. Cecetse hariya. Yarahari rwose. Dore kadunda amabara yewe na vitamine. Uyu musore ibintu atuzaniye wa musore we rero. Ntabwo mbizeye nanjye kuko aba batahira niba utarabatoje ubu bukwe bukongera bugapfa umukobwa wacu ntabwo wamutwara. Ugize ngo Umuhanzi wacu muramubona, mureke adususurutse muri aka kanya. Umuhanzi muzima wagiye kuri kanari aza yambaye bodaboda. Yo mumfashe mu bibi no mu byiza, ni wowe tuzagumana, tuzagumana. Abavuga bashake bavuge, ni wowe tuzagumana, tuzagumana, tuzagumana. Dushyiremo babibone. Nzagukunda babibone, muheke babibone, uteteshe babibone, mwamikazi wanjye. Nzagukunda babibone, muheke Teteshe icyo wangegeraho. Amaye na data navumbye bwinshi. Yesu we. Sabatahira gusa n'umuhanzi ni umusazi. Yewe sitwe biwerewere gusa. Ariko wabona umuhanzi wakoreye kuri kanari ku isi uza mu uko yambaye bodaboda. Mbese wa kivumbe wowe bahaye akazi uri bwongera kuvuga umunkubitire. Ugize ngo yego nyakubahwa. Abavandimwe rero duteraniye hano mutuze twakire abatahira bacu aribo Vitamini na Kadunda. Yewe ni umugabo rero. Ese kandi ni ibiki byo gutangira kurya inkoni? None kubisa abatahira sinakubwiye gukubita abasakuza. Ariko wari wabwiye ngo ukoma wese mukubite. Ariko noneho rwarwana barukwera. Ibisa nabyo wabihaye ijambo. Sigaho ni data bukwe. Iyi ni nganji iganje ubwiza nawe uzaze wihera ijisho ngo akakagurutse ntikamenya iyo bweze kandi ndakwa gusiga ababyeyi ukagenda. Ye umva rero wa musore nkubwire umuriro utinya amazi kuko ntabwo aba yarakubyaye. Ugize ngo dore kandi gitangiye kubariza. Ngaho icyo ukora ubasize. Badukubitse ngane bakubite. Esha zibunza ababirigi muri cya cyago cya Rumanura. Kore ugenda ukagaruka uri.